bw'Imana no gukiza abarwayi. Abatuma kubwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana, ubw'igihe kizaza ndetse no gukiza abarwayi. Yesu niko yarebye aritegereza muri iyi minsi ya none, areba indwara z'ibyorezo, areba ibituruhije, areba iyo mitwaro, arangije atuma ababigishwa, arangije arababwira ngo kondisiyo mbahaye. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe. Ibihe byiza cyane mwese, rero reka tubifurize amahoro. Kristo atanga niyo tubasabiye, rero nimugira amahoro. Ndishimye cyane kandi nanezerewe cyane kubw'uyu munsi kuba turi kuvuga mukatwumva amahoro y'Imana. N'ubundi akomeze kuba kuri mwebwe cyane mukurikira, munakunda ibiganiro byacu. Rero nk'uko duhora tubibasaba, aho uri hose n'ibyirimo byose, umva hari byinshi cyane byafasha cyane abantu batandukanye. Uko turabizi isi ya none ukuntu yubatse, ushobora kuri mu Rwanda, ushobora kuri hanze y'u Rwanda, aho hantu hose rero kandi ukaba ukeneye kumva ijambo ry'Imana, yenda ukaba ari mu bihugu bitemera cyangwa se utabona n'akanya bijyanye n'akazi, ariko ukaba ugira umwanya wo kuba ufite telefone, ukaba wabasha kuba uri mu kazi, ukaba washyiraho kumva ijambo ry'Imana cyangwa se kumva icyo Imana ivugana nawe, cyangwa icyo umwuka bw'iri torero bijyanye na situasiyo urimo nawe bikaba byagufasha. Niyo mpamvu rero buno buryo tujya tubukunda kubukoresha cyane, tukaba twatumira umuntu cyangwa se akaba avuga ati ndashaka kanya nanjye mukame, kandi umwanya wo kuvugira Imana wo uzahoraho iteka ryose ibihe byose. Shimiye uyu mubyeyi Betty, kubera ko nk'umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, n'ubwitange bukomeye cyane kuba yicaye kuri kamera zacu nk'Impanuro TV cyane, cyangwa se n'ubundi buryo cyo runaka bari kudukurikiramo. Reka ngushimire cyane by'umwihariko, n'abandi bantu bose badahwema gushyira umusanzu ku murimo w'Imana mu nzira zigoye, mu nzira zitandukanye, n'izindi izo arizo zose zishobora kuba zavuka n'izindi zaza, tugahora tujyana. Rero Betty, ndakwakiriye yasabwe umugisha cyane kuba wiyemeje kubana natwe, kandi bikaba byakunze. Ndabizi imvura yaguye, ntibyari korohera uwo ari we wese kereka uwahamagawe n'uwiyemeje gukorera muri situasiyo zose nk'uko tuba twarabisezeranye. Imana iguhe umugisha cyane. Reka nguhe karibu, nguhe aka kanya usuhuze abantu badukurikiye bafite n'amatsiko yo kumva byinshi cyane ugiye kutubwira, ariko reka ubanze ubibwire kugira ngo bize kugira neza cyane. Yesu ashimwe cyane. Yesu nahimbazwe cyane, urakoze, ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Amen. Ndanezerewe kuba nicaye ahantu, nezerewe Imana mu mutima cyane. Imana ishimwe. Akanya nk'aka nabwo bikunze koroha ko umuntu wese yakageramo, n'iby'ubutwari. Hanyuma rero hagati aho ngaho pasi, ndagushimira, Imana iguhe umugisha. Nyiri kwibwira abantu rero, amazina yanjye nitwaje Amahoro Betty, biva muri uyu mwuga, mama w'amahanga rwose uzwi ku izina rya mama Gisubizo. Ndi umumama w'abana batanu, nabakwe n'abuzukuru. N'ukuri Yesu yangiriye neza. Nabakwe n'abuzukuru. Nabakwe n'abuzukuru. Reka da, uzi ko umuntu atabimenya. Yesu yarabikoze. Wagira ngo umujene Mari. Abahungu n'abakobwa ndabafite kubera imbaraga z'Imana. Imana ishimwe cyane. Hanyuma rero nyine ni muri ako karere ka Rwamagana naturutse. Abantu benshi banzi ku izina rya mama Gisubizo. Nezerewe Imana mu mutima. Yego. Nero ubu ngiye gusuhuza n'abantu benshi. Bwakwira bugacya. Ariko reka ducunguze uburyo umwete. Mbwire mbere na mbere abantu bo mu karere ka Rwamagana naturutsemo. Yego. Nabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ndamukije abantu bo mu karere ka Nyagatare. Ndamukije mu mujyi wa Kigali. Bose. Ndamukije ha uturere twose no hanze y'igihugu. Bose badukurikiye. Aba diaspora bari kutwumva, tubahaye ikaze. Imana ibishimiye. Muri studio natwe kugira ngo baze dufatanye natwe. Reka rero. Urakoze rero cyane kunyakira, Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha mu gisubizo cyane. Reka guha aka kanya. Yego. Tubanutsengire kano kanya tujye kwinjiramo, kubera ko abantu bagiye kumva ibintu amatwi yabo atigeze yumva, kuko ibintu ni bishyashya. Yego. Ushobora kuba warabyumvise mu buryo butandukanye n'ubwo ugiye kumvamo aka kanya, ariyo mpamvu bigiye kugufasha bitandukanye n'uko ibya mbere byagufashije. Rero ukurikire, reka nkwe kano kanya kugira ngo tubere buri n'urusengesho ritangire ikiganiro.
urakoze cyane amen reka dusenge imana Mana nziza mana igira neza imana ifite ubutware n'ubushobozi ndagushimiye Kristo ndagushimiye nyiringabimana umwanya nk'uyu ni wo gushima kuko imbabazi zawe n'urukundo rwawe byatubonetseho nyiringabimana wabanye nanjye guturuka muri kariya karere naje mu byuma bitavuga byakozwe n'amaboko y'abana abantu urandinda kuko uri imana warinze n'umugaragu wawe data nyiribihe biramenyekana yuko wahabaye reka icyubahiro kibi cyawe reka turaha hantu rero umurimo wawe data nyiringabo uhagararemo imbaraga zawe ziboneke uwiteka gukora kumwana w'umuntu kuburizwemo ahubwo ushyizwe hejuru satani n'abadayimoni baburizwemo data ndakwinginze urarofa na omega ukabitangira iherezo reka uyu murimo abari wowe uwushyigikira ubutumwa bugiye kumvwa n'abanyarwanda ndetse n'isi yose mwami imana ndakwinginze kugira ngo buri muntu wese akuremerye Data rero nagushimaga ko wabaye maso abanye natwe byose bijye gukorerwa ahantu bikorere kwibahisha mu izina ryawe rya Kristo Shalom Shalom Amen Amen Imana ishimwe cyane kandi ndishimye ko ibyo sije gukora biri mu ruhande rw'Imana Amen Birandyohera rero mbere na mbere ngiye guhura n'umuhanuzi cyangwa se muvuga butumwa Amen byanga byemera mbanyine ya makuru akakanya Amen Ijuru rizakubwira iki mbere ko twinjira no mu bindi byose ariko tubanze kumva makuru y'ijuru bo amakuru y'ijuru mfite mbere na mbere amakuru mfite nuko ubu butumwa cyangwa iyi cano Imanuro TV nkanje uwaje amahoro beti ndabizi neza ko butumwa bwiza abantu benshi baba bakeneye kubwumva cyane burabohora bukaruhura bugira abantu bukura abantu ukabageza nahandi nokuri ubu butumwa rero ndizera yuko abanyarwanda babukurikiranye buzababera inkomezi bukabomora ibikomere byose nokuri reka nta gutinda mu mayira kuko turabizi ko igihe kiba kirukanka yego hari ibintu byinshi cyane umasha kuza kukubazaho bijyanye n'amakuru murimo w'Imana yego ndetse nibiriho bigenda bitambuka nibigenda bigaruka ariko cyane cyane reka manze ngo ikanukanya kugira ngo tugezeho ubutumwa tuzaniye muri ayo makuru y'ijuru nk'uko twatubitangiye maze ibindi byo turaza kugenda tubiganiraho nyuma kandi Imana iguhe umugisha cyane urakoze cyane ndagushimiye amakuru y'ijuru mfite nuko Yesu nk'uko Imana yakunze abari mu isi cyane bigatuma itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho nico gituma ijambo rindi rikavuga ngo kuko umwami Imana azantabara nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare amen Yesu rero iyo yamaze kugukomeza ugakomera mu maso hakamera nk'urutare ibyawe byose biremera Yesu iyo yahageze inzira zose uratambuka bikemera Yesu iyo yageze muri urwo rugo rwawe ararwubaka rugakomera Yesu iyo yageze mu rugo rwawe ahabana ubwenge bikemera Yesu iyo yageze muri urwo rugo rwawe byose nta na kimwe kitemera Inzira zose ziba zamaze gufunguka hari inzira ziba zarafunzwe tutabizi hari n'iziba zarafunzwe tubizi izo zifungwa tutabizi nizazindi za karande twaturutsemo Imana iyo yamaze guca karande inzira zose zirafunguka nicyo cyatumye umwenda warahera hahandi hera cyane watabutsemo kabiri kugira ngo twese twigerereyo Aleluya. Nico gituma rero uyu munsi wa none numvise iri jambo nshaka kurisangiza buri muntu wese. Ni Imana itabara mu gihe abantu batazi. Ni Imana ibohora ababoshya abandi batabizi. Ni Imana iseruka mu byago no mu makuba. Ni Imana yirengagiza ibyo twakiraniwe byose. Ni Imana ireba ikamenya ikidukwiriye. Niyo mpamva ya masa numvise ko iri jambo rigomba kugera ku nkingi y'umutima ya buri muntu wese rigatambuka rikagirirwa neza n'uryumvise aya masaha
Haleluya. Yesu iyo yatambutse rero aramanuka kaza. Iyo yigereye kuri teri, ubutumwa bwiza tukabwumva uko twabwumvishije amatwi, amaso yacu akabireba. Iyo byose wabihaye agaciro, imbaraga z'Imana ziramanuka zikaza zikabana nawe. Nta giteye ubwoba cyane injoro, reka nta gikanganya imbere yawe, kubera ko ifeza n'izahabu biri mu kiganza cyawe. Imana iritegereza ikareba mu mutima. Ni Imana itareba nk'abantu, ni Imana itaguteza rubanda, ni Imana ireba mu gihe gikwiriye cyashyizweho ikavuga ngo mwana wanjye baho. Ndifuriza umuntu wese uyu mugoroba uri kunyumva ubuzima buzima no kongera kubaho. Ndifuriza umuntu wese wagiye kure akumva yuko igisuzuguro ro cyamugezeho, Imana ibohora, Imana itabara, uyu mugoroba yamutabara. Nta na kimwe aya masaha data wo mu gihugu cyo mu ijuru atabashije gukora, nta n'icyo adashoboye. Niyo mpamvu rero yaturi, haleluya, niyo mpamvu yaturi kumwe na Kristo twumva ibintu byose ari bishyashya. Niyo mpamvu yaturi kumwe n'Imana twumva ibintu byose ari bishya imbere yacu, ngo ibyananiranye byose Uwiteka Imana arabishoboye, ngo kandi byananiye abana b'abantu imbere y'Imana ni nk'ubufindo. Haleluya. Ndashaka kumenyesha umuntu wese uri aha hantu, ibyakozwe n'intumwa 28 hambwira ukunishira yarumye Pahuro ariko ntiyagira icyaba. Bategereza ko abyimbirwa, basanga ntacyo yabaye. Bategereza ko apfa akindutse, babitegereza umwanya munini babonye ntacyo yabaye, bahindura amagambo bati ni Imana. Birashoboka ko wa mubyeyi uri kutwumva inshira yaba yarakurumye ariko ntiwagira icyuba. Birashoboka yuko inshira y'abarakurumye wa musore we ariko ntiwagira icyuba. Bitere guhindura amagambo karitsi yurimo, bahindure yuko ari Imana. Haleluya. Njya numva iby'Imana bikunda kundyohera cyane, ariko uyu mwanya ijambo ry'Imana tugiye kumva riri mu gitabo cya Luka ibice 9 umurongo waho wa mbere. Luka ibice 9 umurongo waho wa mbere, umutwe w'amagambo haravuga ngo Yesu atuma abigishwa be 12. Amen. Kadusome mu izina rya Yesu. Amen. Ahamagara abigishwa be 12 arabateranya. Ahamagara abigishwa be 12 arabateranya. Abaha ubushobozi n'ubutware bwo gutegeka abadayimoni bose no gukiza indwara. Abaha ubushobozi bwose n'ubutware bwo gutegeka abadayimoni ndetse no gukiza indwara. Izo zananiranye, kanseri zananiranye, izo ndwara Yesu yatanze ubushobozi bwose bwo gukiza izo ndwara. Abatuma kubwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana no gukiza abarwayi. Abatuma kubwiriza abantu iby'ubwami bw'Imana, ubw'igihe kizaza ndetse no gukiza abarwayi. Yesu niko yarebye aritegereza, aritegereza muri iyi minsi ya none, areba indwara z'ibyorezo, areba ibituruhije, areba iyo mitwaro, arangije atuma ababigishwa, arangije arababwira ngo kondisiyo mbahaye ngo ni ugukiza indwara ndetse no gutuma abadayimoni. Mukabwira n'abarushye ko bagomba kuruhuka, mukabwira n'imbohe ko zigomba kubohoka. Amen. Ati ntimujyane ikintu cy'urugendo ari inkoni cyangwa imvumba cyangwa umutsima cyangwa ifeza, kandi ntimujyane amakanzu abiri. Arababwira ngo ntimugire ikintu na kimwe cy'urugendo mutwara, kubera ko uwo mugabo byose arabifite. Ngo ntimutware imvumba ndetse ntimutware n'indi myenda yo guhindura ariyo makanzu abiri, kubera yuko Uwiteka Imana iyo yatangije urugendo ararusohoza. Barangije baragenda. Haleluya. Amen. Bagera muri iyo midugudu. Amen. Nuko inzu yose mucumbikamo aba ariyo mugumamo. Yego. Kandi muzagenda ariyo muvuyemo. Haleluya. Ngo inzu yose mugeramo aba ariyo mucumbikamo, muzongera kuva aho ngaho mugiye ariyo muvuyemo. Uwiteka aratubwira uyu mugoro. Iyi saha Imana iravuga ngo inzu yose tuzageramo ariyo Uwiteka yadutumyemo, aricyo gicaniro kitari cya Bayali, gicaniro cy'Uwiteka Imana tugikandagiyemo, aba aricyo tugumamo gusa. Iryo jambo aba ariryo twitaho, iryo jambo aba ariryo tumenya, iryo jambo aba ariryo duha itangiriro, kubera ko Uwiteka aratubwira ngo niryo mpamvu nidusohoka muri iyo nzu
tuzumva amahoro yose mu mutima nukuri kandi abatazabemera bose nimva muri uwo mudugudu mukunkumure umukungugu wo mu birenge byanyu ngo bibabere ikimenyetso cyo kubahamiriza. Haleluya. Amen. Maze ngo Kristo arababwira ngo abatazabemerera muri iyo midugudu muri iyo mirenge muri utwa tugari muri utwa turere abatazabemerera yuko iryo jambo risobanuka abo ngabo muzabakunkumurira umukungugu wo mu birenge. Ni ukuri bibabere ikimenyetso cyo kubahamiriza. Ni ukuri bibabere ikimenyetso cy'uko wari uri kuvuga Imana. Bibabere ikimenyetso cy'uko ibyanditswe byari ari byo byari biri kumwe nawe. Nuko barahaguruka bajya mu birorero byose babwira abantu ubutumwa bwiza kandi bose barabakize. Haleluya. Amen. Ngo barahaguruka bajya mu birorero byose babwiriza ubutumwa bwiza ngo kandi abari baraho bose barwaye barakira. Haleluya. Yesu yaje gukiza abantu. Nuko. Yesu yaje gukiza abantu. Atitaye ku mashuri, atitaye ku buranga, atitaye ku miryango. Icyamuzanye nukura kora umwana w'umuntu ava akagera. Amen. Amen. Nuko umwami Herode yumvise ibyabaye byose biramuyobera. Atatebone. Kuko abantu bamwe bavugaga ngo Yohana yazutse. Umwami Herode yamaze kumva izo nkuru biramuyobera biramucanga. Abandi batangira kwibaza ngo asa bimeze bite. Ariko haza kumvikana inkuru zivuga ngo Yesu yazutse. Haleluya. Reka uyu mugoroba Kristo azukire mu mutima wawe. Reka uyu mugoroba Yesu azukire mu bugingo bwawe. Reka uyu mugoroba Yesu azukane ibyawe byari byaranyazwe. Reka Imana y'amahoro yongere igarure izukane biriya byose byari byaratwawe byari byarariwe n'inzige kuko ari Yesu bivuze. Abandi bati haleluya niriye wabonetse. Abandi bati ndumwe ubuhanuzi bakera wazutse. Haleluya. Abandi baratangira baritiranya ngo Neriya wabonetse. Abandi bati n'abahanuzi bakera. Abandi hehe baratangira baramamasa. Ariko iyo nkuru birangira itashye ko ari Kristo wazutse. Herode wati Yohana sinamuciye igihanga. Haleluya. None uwo ninde numvaho ibimenyetso bityo. Herode arirahira. Arirahira yavuga ngo ndabizi neza yuko ne Yohana namuciye igihanga. Uwo ninde urimo avuga gutyo. Iryo jwi numvise ni iryande. Ibimenyetso simusiga ko mbifite. Nuko ashaka kumureba. Intumwa zigarutse zitekerereza Yesu ibyo zakoze byose arazijyana azihererana aherereye mu mudugu ahegereye mu mudugudu witwa Betsaida. Abantu babimenye baramukurikira. Arabakira avugana nabo ibyo bwami bw'Imana n'abashaka gukizwa arabakiza. Shimwa mana. Nuko umunsi ukuze abo 12 baramwegera bati baramwegera sezerera abantu ngo bajye. Haleluya. No mu ngo biri hafi cumbike babone ibyo kurya kuko aho turi ari mu kidaturwa aho turi. Haleluya. Ajyana n'abandi 12 abereka ubutwari bwose, abereka ubushobozi bwose, abereka imbaraga zose, abereka ko adahwanye n'abantu, abereka ko ari Imana ikomeye, abereka ko yariho kera n'uyu munsi ariko kiri. Harangije abo hantu bari bicaye kuko ntacyo kurya nta n'icyo kunywa gihari gihari. Harangije arababwira kubera ko ahantu ari mu kidaturwa sezerera abantu batahe kuko umunsi urakuze. Haleluya. Sezerera abantu batahe. Yesu. Amen. Amen. Yesu ndakumva. Arababwira ati yego. Yesu abwira intumwa ati muba rimwe mu bagaburira. Yego. Nabati mwami dusigaranye imitsima 5 n'ifebyiri. Amen. Keretse twagenda tugaburira aba bantu bose ibyo kurya. Yego. Bari abagabo nk'5,000. Haleluya. Nuko abwira abigishwa bati nimwicaze abantu inteko inteko yose ibemo abantu 50,000. Haleluya. Haleluya. Babigenza batyo baricara bose. Amen. Yenda ya mitsima 5 n'ifebyiri arararama areba mu ijuru arabishimira.
arabimanyagura abihabigishwa be ngo nabo abashyire abo bantu amena nuko bararya bose barahaga bararya hose barahaga bateranya uvungukira busigaye bwuzura intonga 12 haleluya nuko ubwo yasengaga yiherereye abigishwa be bari kumwe nawe arababaza ati mbese abantu bagira ngo ndinde ndinde baramusubiza bati baramusubiza bamwe bagira ngo uri Yohana umubatiza uri Yohana umubatiza ariko abandi bo ngo uri Eliya abandi bo ngo uri Eliya abandi bakagira ngo uri umwe mu bahanuzi bakera wazo abandi bakakwitiranya kuri n'abahanuzi bakera arababaza ati ariko mwebwe ho mugira ngo ndinde ariko mwebwe ho mugira ngo ndinde Petero aramusubiza ati uri Kristo w'Imana arabasubiza ngo uri Kristo uri Mesiya muzima hanyuma nyine arabicaza arabagaburira ngo asezerere abantu batahe ngo umunsi urakuze hanyuma Yesu arababwira ati hoya ntabwo byakunda nimubicaze baramubwira bati ibyo kurya turabona bidahagije harangije arababwira ngo baramusubiza ngo cyakora ngo hari amafi atanu n'imigati itanu iyo ngiyo yonyine arababwira ngo birahagije ibyo birahagije nimubicaze mubagaburire n'ukuri haleluya amen ngo nimukureho gushidikanya kuko ndi Mesiya muzima wahageze haleluya amen Yesu n'umwami arabihanangiriza arabihanangiriza arabategeka ngo arabategeka ngo batagira undi babibwira hatagira undi babibwira mubiceceke haleluya njye namwe arabihanangiriza arababwira ngo hatagira undi mubibwira mubiceceke mubiceceke mucece hari igihe ushobora kubwira umuntu ibanga rye ibanga ritarirye ugasanga ntabwo bikubereye byiza nyuma yaho ugasanga ukwiye kwiririramo ugasanga wowe ubwawe utangiye kwicuza icyo wari mubwiriye mubiceceke ariko Yesu icyo yagombaga gukora yego yaragikoze yaragikoze funga bibiliya funga bibiliya hanyuma tunyaruke Yesu ni umwami iteka ni turongeye turanyarutse nubundi ni hahandi muri Luka ibice 8 Luka tugiye ku murongo wa 16 Luka ibice 8 yego murongo wa 16 umugani witabaza nta ukongeza itabaza ngo aryubikeho inkangara nta ukongeza itabaza ngo aryubikeho inkangara shwida nanjye aya masaha kuko itabaza ryanjye numva riri kwaka niyo mpamvu naje kurishyira habona kibyimbye kimeneke kugira ngo buri muntu wese iri tabaza niri mugeraho nakaryubikire nakaripfundikire kuko Imana yari ahera hera cyane cyangwa ngo arishyire munsi y'urutara cyangwa arishyire munsi y'urutara ku gitereko cyaryo kugira ngo abinjira basange habona haleluya amen ahubwo arishyira ku gitereko ryaryo kugira ngo abantu bose binjiye basange habona uwinjiye asange hagaragara haleluya niko abakristo tugomba kugendera mu mucyo aho tambutse nibasigare bakwita andi mazina rata haleluya kuko ari nta cyahishwe kitazagaragara kuko ari nta cyahishwe kitazagaragara cyangwa icyakure mu bwiherero kitazakanirwa mu mucyo nane cyakorewe mu bwiherero kitazarekanirwa mu mucyo haleluya amen ibintu byose bigiye kujya mu mucyo abakore Kristo giye kirageze ngo bajye mu mucyo haleluya nuko mwirinde uko mwumva kuko ufite azahabwa n'udafite azakwa nicyo yibwira ko afite haleluya nuko rero mwirinde mwirinde funga bibiliya nuko mwirinde kuko udafite azakwa nibyo yarafite haleluya amen barakore mwirinde mutagwa mutamburwa impano ya mutamburwa itaranta rya haleluya kubera ko Imana ijya kuguhira ijambo yabanje kwitegereza irinde kugira ngo utazamburwa n'icyo wari ufite nukuri haleluya uyu mugoroba yewe muntu uri kunkurikira wa mubyeyi uri kunkurikira wa mukobwa uri kunkurikira wa musore uri kunkurikira yewe mugabo uri kunkurikira nawe ucana itabaza
ngo aryubikeho inkangara cyangwa ngo arishyire ahantu munsi y'urutara ahubwo itabaza rigomba kujya habona reka murikira buri muntu wese wabashije kugera aho hantu reka umucyo w'Uwiteka uyu mugoroba umurikira abanyarwanda bose muri rusange reka umucyo w'Uwiteka Imana umurikira abadukurikiye aya masaha haleluya amen nicyo mbifuriza nanjye nifuza amen mu izina rya Yesu Kristo amen Mani kumugisha cyane amen kunumva twakomeza ra nizere ko utarekeya ntacyo bitwaje turakomeza turahari turahari Haleluya. Amen. Ariko ijambo ry'Imana yego igihe cyose iki gitabo nuwo buza amahoro iri jambo rirayamuha nokuri nuwo buza umunezero iri jambo rirawumuha Haleluya. Amen. Nuwamba ubusare na mwambika nuwashanje na mugaburira iri jambo nokuri kubera ko nitabaza Haleluya. Amen. Anyuma reka tujye muri Yesaya 61 tutarajya muri Yesaya hari ahantu tugeze ikintu bise ngo ni mu biceceke ntagira undi mubibwira ntimugira undi mubibwira nagira ngo aka kantu tukitseho yego kubera ko abantu benshi cyane yego barijijwe cyangwa se amasezerano yabo yego aburijwemo kubera kutabiceceka yego iki kintu ngire ngo kitubwireho wongere wibutsa abarokore wongere wibutsa abantu b'Imana badukurikiye yego kumenya ibyo bagomba kuvuga n'ibyo batagomba kuvuga hari abavuze ubukwe bwabo bararogwa yego hari abavuze iby'ingendo zabo biba amarira ibikibazo hari abavuze hari abatangaje abashire babo barabanyagwa hari abatangaje iby'akazi gashyashya babonye barakanyanganwa mbabarongera ngibukirize ikintu cyo kubiceceka ariko Yesu ajya kuvuga ngo nimugire wo mubibwira mu biceceke uyu munsi wa none hari abarokore batamenya baribo abo ngabo rero batamenya baribo uhura n'umuntu mudahuje kwizera ukajya kumuganira iby'Imana yavuganye nawe icyo gihe nibwo bwenge Imana igomba kuguha ugaceceka kuko hari ijambo rishobora kubohora abantu rikabohora isi yose ariko hari na password yawe icy'Imana yavuganye nawe ni cyawe icy'Imana yavuganye nawe ni cyawe ariko hari na password udashobora gufungurira umuntu wese hari inkora mutima yawe ariyo Kristo impamvu iyi password ugomba kuyifungurira umuntu wese uyu mugabo impamvu nabonye ari umugabo w'umunyabwenge agendana n'abanyabwenge ashaka abanyabwenge nuko iyo mutabaje mu gicuku kinishye aragutabara iyo mutabaje imvura iri kugwa aragutabara najya yirengagiza ariko umwana w'umuntu ushobora kumutabaza ugakoma ngakakurebera muri rido yarangiza kongera gakinga niyo mpamvu ugomba kugira ikimenyetso gitandukanye n'icy'abandi bantu kubera ko ufite icyo wavuganye n'Imana nukuri reka twikomereze muri Yesaya twagiye yego abantu turi kugendana cyangwa mwasigaye twabasize ayiwe mana twagiye muri Yesaya iri jambo riraryoshye muri Yesaya 61 Yesaya 61 mvuka wima umwami Imana yego ari kuri njye yego twagiye twagiye duhere ku murongo wa kanga hera ku murongo wa mbere reka dusome mu izina rya Yesu amen Yesaya 61 umwuka w'umwami Imana ari kuri njye umwuka w'umwami Imana ari kuri njye kuko Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza Uwiteka yansize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza yantumye kuvura abafite imvune mu mutima antuma kuvura abafite imvune mu mutima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka yantumye no kumenyesha abantu Uwiteka agiye kugiriramo imbabazi Imana y'amahoro agiye kugiriramo imbabazi n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose n'umunsi Imana yacu izahoreramo inzigo no guhoza abarira bose yantumye no gushyiraho itegeko abisiyoni barira haleluya ryo kubaha ikamba mu kimbo kivu haleluya yantumye gushyiraho abisiyoni haleluya barira
itegeko ryo guhoza barira namavuta yo kunezerwa mu kimbo cy'ubwirabure namavuta ya kunezerwa mu gihe mu kimbo cy'ubwirabure nyemerera uyu mugoro ni wumvira ijambo uwiteka imana gushyiraho amavuta yo kunezerwa amen nyemerera ni wumvira ijambo intimba gahinda gasaze yariri muri wowe ivemo nyemerera aya mavuta yo kwishima n'uyu mwambaro wo kunezerwa bikubeho uyu mugoro Amen. Numwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'umutima wihebye. Numwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'umutima wihebye. Kugira ngo bahere ko bitwe ibiti byo gukiranuka byatewe n'uwiteka ngo bimuheshe icyubahiro. Haleluya. Amen. Funga Bibiliya. Kugira ngo bahere ko babe ibiti by'uwiteka Imana bishimwa kandi bimuheshe icyubahiro. Haleluya. Amen. Reka uyu mugoroba wo ukurikiye Iri jambo ubigite cyiza cyatewe n'uwiteka cyane ndetse kimuheshe icyubahiro kandi kiriho imbuto gisora mu imbuto zikwiriye abihanye Imana ishimwe haleluya amen reka uyu mugoro wunyemerere iri jambo ntirice mu gutwi ngo rihinguke mukundi ahubwo ryo mari ngoma riri ku mutima wawe ahubwo rize rinezeze ubusima bwawe kubera ko Imana yaguhaye amavuta ikaguha n'umwambaro w'ibyishimo mu kimbo cy'ubwirabure Imana ishimwe cyane haleluya amen ayiwe uyu mugoroba ndumva Yesu araha hantu arahahora kandi azahora iteka kandi abantu turi kumwe kandi nawe mu muhorane kubera ko nicyo kintu cyiza cyane cyo kwigamba mama reka rero uraza kumfasha tujye tuvangamo n'ijambo kugira ngo ibintu bigende neza cyane turi mu bihe navuga ngo by'intambara zitoroshye abantu gutandukanya yego abera n'abatera gutandukanya mu cyo no mwijima byarabananiye ibintu byarivanze cyane uraza kumfasha ndaza kukwinjiza mu bintu yenda utateguye ariko umunyamwuka umwuka barira komeza kukuyobora kugira ngo dufashe abantu badukurikiye cyane niba turi kugaragara mu bihe mvuga ngo abakaguye gushyikirana abakristo twagiye gufatana kuboko aho agize intege nkeya tukamuzamura ahubwo wagize intege nkeya turi kumuhindura igitaramo turi mu bihe bigoye cyane aho abantu bari kuhugwa cyangwa se bari guterwa uburakari n'abakizwa bigatuma abantu bava kuri Kristo kandi bitakagombye ibi bihe wowe n'ikikekero niye mpuguro wahereza abantu kuri bino bihe n'ikintu wakongera kwibutsa abantu basa naho ubona bataye umurongo kuko byinshi cyane byirabibona ibintu urabyumvira bikurikirana ariko gira ijambo ry'ubwenge dusangiza kugira ngo tuze gukomeza ugende kwindisha Peter ibintu bigende neza cyane murakoze cyane ibi bihe byo muri iyi minsi biragoye rimwe na rimwe binanije abagenzi ariko nagira ngo menyeshe ababihagazemo neza by'ukuri muri iyi minsi ya none kuko Imana iraza vuba itatinze Yesu aje guhemba no guhana niyo mpamvu muri uru rugendo turimo tugomba kuruhagararamo neza kigabo kandi gitware kugira ngo tutabasha gutsindwa n'urubanza n'ibihe byo muri iyi minsi umwijima ahari umucyo hakajya umwijima turasabwa gusenga no kwizera no gukomeza kumva ko turi kumwe n'umugabo ukomeye udaterwa hundi murakoze Imana iguhe umugisha kandi hari ubundi buryo ngire ngo abantu benshi cyane bakomeje kubyumvamo yavuze ngo guhemba no guhana abantu babyumve gute uko hari umuntu ushobora kunyura kumenya ni ibintu birawo nyine ngo byo guhemba no guhana hari rero abantu bategereje nyine guhemba no guhana kuko twa turi mu mwaka ngo uwiteka azagiriramo imbabazi yego izo mbabazi rero zizaza ariko guhemba no guhana uyu munsi hari abantu babyitiranya ariko guhemba no guhana birashoboka ko wakoreye Imana igihe kinini imyaka yawe yose wamaze uri gukorera Imana uyu munsi ureba turi mu bihe byo gusenga tukamenya yuko ijambo ariryo rizaduhagarika tutabasha kwihagarika abenshi babivuyemo rero guhemba no guhana aba jewe niko mbyumva yuko kuba warakoreye Imana imyaka 20 cyangwa 30 cyangwa 10 igihe cyose wayikoreye yari irimo ikureba kandi gushima hanyuma rero igihe kigeze ukarekura icyo wafashe
kikaguceka kikikubita hasi nese urambira ko guhemba no guhana bitari bitageze abantu benshi barabivuyemo tujye gufata amanota ubu ngo abambere bazahembwa abandi banyuma bo bazirukanwa no kuvuga ngo icyo gihe cyo guhembwa no guhana ni igihe umukristo inzira yatangiye cyangwa urugendo yararimo rw'uyu mugabo ayirirwa ayamamaza Kristo uyu munsi wa none akaba yicaye ahandi hantu reka tuvuge yabivuyemo yisubirira mu kabari yabivuyemo yisubirira mu buraya guhemba no guhana byamugezeho njyewe niko mbyumva nukuri cyane eh niko mbyumva kubera iki yenda no gukebura ni nabyo kandi koko tugize mu byo guhemba no guhana hari umuntu ushobora kubyumva akavuga ati se njyewe mpagaze kuri uhe ruhande reka ngaruke kuri ubu buryo kubera ko uyu munsi wa none turi kubona abakristo benshi abitwa abakristo ubwo saba kristo abitwa abakristo uyu munsi wa none yego basa naho ari bo bari gutukisha umurimo kuruta n'abatabarezwa muri iyo Fred muri icyo gice muri icyo gisata yego cyo kwitwa abakristo yego urabanyibukiriza ibyo guhemba no guhanwa ni byiza cyane ariko ni iki kintu wakongera ko kugira ngo byibuze twongere kubona umurimo w'Imana dusenyera umugozi umwe kuko bamwe barasanga bakurura bagenda imbere abandi bagasanga bakurura bagaruka urumva ni ibintu bigoranye cyane yego hanyuma uyu munsi wa none icyo nababwira yego umuririmbyi we yararirimbye ngo hembura umurimo wawe mana kuko abajyaga baririra itorero satani yamaze kubanyaga na shishikariza bamaze kurambika intwaro bakongera bakegura intwaro kugira ngo Kristo azongera basange mu mwanya yego turi kubona abantu benshi cyane bago turi mu bihe bya nyuma kandi nibyo koko tugendeye kubyahishuwe iyo turebye tubona nta bisigaye turi kubona abahanuzi benshi turi kubona abavuga abasenga n'abakiza indwara turi kubona abantu benshi ngo bajya kugura imbaraga kugira ngo bakore ibitangaza turi kubona ibintu byinshi cyane bivangavanga umurimo w'Imana yego hari abantu benshi cyane akakanya badukurikiye yego batakome mu gakiza ariko bumva ko bashaka kuza kuri Kristo yego ariko bareba ati ndajya kwa bishop mama gisubizo n'urugero yego bakaba ati mama gisubizo riya se ntajya gukura amavuta mu bugande cyangwa nizeriya na hehe yego ati cyangwa se kwasengera abantu bagakira afite umupfumu yagiye kubikuraho yego nubwo bona avuga Yesu ariko ntakijijwe yego nubwo bareye abona ababwiriza kuriya yego baba babanje kunywa inzoga ure ntabwo ajya kurimba atanywa inzoga cyangwa se atabanje kuryamana n'abagore cyangwa se n'abagabo kubera ko ngone byo kuramo imbaraga bigatuma umuntu yihinda akavuga ati se ndajya hehe ko mbona hano hose handuye yego uranyibukiriza icyo abantu bari bashaka gakiza nyako kuzuye kubera ko watubwiye batangiye uvuga ngo umwenda warahera batabutsemo kabiri bishatse kuvuga ngo buri wese yigerereye ubasha ufiteyo nanye nubwo mfiteyo ahubwo imbaraga tujyana nizo zitangana bigatuma hari ukorayo mbere y'abandi ugasanga hari ubutware yahawe utabasha kubona tubigenze dute urakoze cyane urakoze cyane kumbaza icyo kibazo abantu benshi muri iyi minsi bagushijwe n'iryo jambo yego ryo kuvuga ngo abantu bagiye gushaka imbaraga ariko bakirengageza ko Yesu yarafite imbaraga kandi nubakize ifite zo gukiza cyane akirukana abadayimoni intwara zanani yanye kansera kazikiza birashoboka ko jewe ntabwo nabihagararaho nahamagawe n'Imana iranyisangira ubwanjye nta n'umuhanuzi wigize aza kumbwiriza ubutumwa bwiza Imana niyo yampamagaye hari rya rwo icyo gihe hari mu mwaka wa 2014 2014 nibwo ariko subwo siko nakire Yesu umwami n'umukiza ahubwo nibwo natangiye kumva imbaraga z'Imana ziri muri njyewe yego nkumva Yesu ari kumwe nanjye kwa kundi rero ugenda wumva Imana iri kumwe nawe Imana ikaguha bwa butware n'ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara nza kwisanga muri icyo kiciro birashoboka ko rero uyu munsi abantu benshi iyo babonye ibitangaza bimeze gutyo nabwo bavuga ngo hari abashidikanya atari yuko atari Imana ibikose ariko Imana irahari Imana irashoboye iracyakora ibitangaza kubera ko haracyari ibihumbi birindwi bitarapfukamira bayari nukuri bagikorera Imana
bakibihagazemo neza kandi batazigira abana bibo nabwira rero uyu muntu ugishidikanya gucyo narambike agapira hasi yumve yuko imbaraga z'Imana zigihari ahubwo ibi bintu abikora bikunze kuko niyo nzira izabasha kudufasha mu rugendo turimo muri iyi minsi n'ukuri hari ukuntu turi kubona uyu munsi wa none ngire ngo abantu bari gukomeretswa n'abandi bari kumwe mu murimo hari n'urugero navuga ngo hari ukuntu umukristo uyu munsi wa none agwa cyane cyane akaba yasitara akaba yakora nk'agakosa ariko kubera amagambo abo basangiye umurimo bari gukorana umurimo ukaba watuma ahita agenda agiye akavuga ati n'ubundi nzajya kuba mu basinzi be ko ari abasinzi kuko nabonye kubana namwe nacyo bivuze akagenda agiye hari abantu basenga umutima no uramunyibukiriza cy'umuntu nk'ubwo abo bantu icyo nabibutsa yego gusa jyewe nshingiye kubwe ijambo ribari ryarinjiye mu muntu rimufata rimukomeza abo bantu babasha kumva yuko amagambo yo hirya hino yabaca intege mu murimo n'ubundi ntabwo baba basanzwe bakomeye ntabwo baba basanzwe bahagaze kuko buriya iyo uri mu mwanya neza imijugujugu ikugeraho byanga byemera byanga byakunda iyo uri mu mwanya neza imijugujugu ikugeraho n'ukuri iyo utari wahagarara rero ngo wumve ko uri kumwe n'umugabo uzagutabara mu bintu byose yego niho hahandi kanaka wumva yakuvuza ukajya kumubaza nibyo yavuze ariko iyo uri mu mwanya neza yego urareka bakavuga ukabyumvisha amatwi ibindi niyo wabireba ariko uhagararanye na Kristo ntushobora kuva mu mwanya n'ubwo wajegera yego Imana ishimwe cyane reka wenda kukanya dufite keza amagize amahirwe nka kubona yego urumva nawe kanya kabari gakeya tumaze iminsi tubipanga yego ndaza kubaza byinshi wihangane ariko byose ni kubwa inyungu z'umurimo w'Imana ntabwo ari kubwa inyungu zanjye cyangwa se yego izawe ahubwo ni inyungu navuga ngo zisangiye mu nitorero muri rusange uyu munsi yurebye ibihe turimo mu kurande rwawe ubu nitorero riri kugana hehe bijyanye nahise iri kugana n'iterambere n'ibikorwa biri kuza gushyeshya nkuko Satani ari guhindura strategy mu buryo bwose bushobotse kugira ngo byitorero kubera ko azi ko ari mu bihe bya nyuma byanga byemera avuga ati reka nanjye nshaka abo tuzashyana nk'uko na Bibiliya yera ibivuga iri torero riragana hehe abantu bose bitondera iki ku byo babona n'ibiriho by'iterambere n'ibindi byose biza bitondera iki kugira ngo batazabura ubugingo rero hari abantu bitiranya itorero n'idini itorero rya Kristo Yesu ni ukuvuga ngo umuntu uririmo arihagazemo ntabwo azita ku by'amadini n'amatorero ahagaze neza mu mwanya buri kintu cyose kizamugendekera neza kandi ngo icyo biba nicyo uzasarura reka uyu mwanya itorero ndigereranye n'umutima wanjye umutima wanjye ibirimo biri mu mutima wanjye nibyo bizasesekara imbere y'abantu rwose yego iyi rero iyi munsi wa none niyo mpamvu abantu batagomba kugira commentaire ku bandi cyangwa se ngo bibaze byinshi ibiri muri wowe nibyo ubasha gutanga ibyo udafite ntabwo wabasha kubitanga murakoze cyane kugira ngo bize kugera neza cyane reka sa nkaho yenda tuna soza yenda kubaza nari nateguye muri nge numvaga ngomba kukubaza cyane kuri umurimo wa data hari abantu uyu munsi bahamagawe bakanatumwe ariko bagatinya kujya gutumika bahamagawe bakanatumwa ariko bagatinda kujya gutumika cyangwa bakabitinya se nawe bana afite ubwoba hari abantu umwe nagera yo gute birashoboka uyu munsi nakubwiye ngo iyo utarirekura ubundi mu bintu bibaho jyewe buriya yego ndashaje ariko mu bintu by'uyu mugabo numva nirekuye cyane yego nta mupaka numva nagira urataraka sinatinya kuvuga Yesu naba ndahantu hameze gute numva ntatinya kumuvuga uko byaba biri kose rero abantu bitinya batarabasha kujya habona gutyo ntabwo bari birekura ntibari bumva icyiciro bahagazemo
icyaricyo harabifataga batanga nk'ubupagani ko abantu baguye harabantu gifite imvira bati kwakunda DPR yenda dutoje cyase nandi matorero dutandukanye manaje anyura amavati ibisimbyemerewe ntabwo wabikijijwe furako hari impamvu runaka mbona bimeze uko yego hari imyumvire yenda nk'iyo ngiyo ntabwo yenda tuvuge n'urugero urabizi imana igiye gutuma ibintu bitandukanye ntabwo imana igize gutuma ngugira ubwo nta reka nkubwire mu bintu bibaho mu bintu bibaho ikintu cy'ubwoba icyo ngicyo cyo cyashizemo ntabwo bangira nta mukristo nta n'umwe y'imana igira ubwoba oya rwose kirazira yego kugira ngo yenda dusoze sinzi yenda niba akucyo yenda wateguye cyangwa se umva wabwira abantu hari ikindi kintu ushobora kongera kugira ngo ibintu bigende neza maze ubundi gahunda zawe uzikomeze ari kuvuga tumirimo wawe imana ndawusoje nawo naryama nkasinzira ariko umurimo wawe nawo ukoze nawo ntarya cyangwa sinje ariko umurimo wawe nawo usoje ushima yego murakoze cyane yego icyo nabwira abantu nabasangiza uyu mugoroba nkuko bari kumbona hano kuri kamera ndi mugufi ariko imbere y'uyu mugabo ndumva ndi munini ndi namuremure umusozi muremure ndumva nkaze cyane imbere ya Kristo rwose nibyo niyo mpamvu rero uyu mugoroba umuntu wese namubwira ngo iri jambo iyo warimize warangiza ukarisobanukirwa kuko kurisobanukirwa ntabwo bigomba amashuri uyu mugabo iyo yamaze kuguha ibye abasha kubirinda kana kwigisha uyu mugoroba rero icyo nasoza mbwira abantu nuko Imana yaduhaye nyine izo mbaraga n'ubutware n'ubushobozi bwo gukiza indwara tukirukana abadayimoni tugakandagira inzoka na sikoropiyo uyu mugoroba buri muntu wese ukurikiye ineza y'Imana imugereho simbizi niba biza kuba ngombwa nimero ya telefone sinzi oya direct akakaye hanyuma rero rwose pe rwose abo bantu kuko imbaraga z'Imana narazibonye ibyo mvuga mbifitiye gihamya nabwo ari ibintu bya gutya nabonye ahandi se waduhaye ubuhamya gatoya kuri icyo kintu ariko umuntu avuga ati ibintu bifite bihamya bukanya gato dufite hano mu minota nk'ingahe hari imirimo y'Imana yagutangaje yego ukoreho yawe yagukuye ibyo yagukoreye cyangwa se ibyo yabonye n'amaso hari kuri Imana gukoresha ibintu yego ubuhamya gatoya impamvu ndi kuvuga ibi bintu imirimo y'Imana n'imbaraga zayo namaze kubibona bo uyu munsi wa none ntabwo nabasha kubara abantu wenda maze gusengera ngo bangane ikindi benshi urumva umurimo kuko ni mu turere twose yego ni mu turere hari rusheshe rusheshe hari umwana w'umukobwa yaramaze igihe kinini yararwaye yafashwe ari ku ishuri arangije afatwa korora ninjoro yego bucyabaye kiragi baramuvuza ahantu hose biranga ndetse yewe n'abasenga biranga ariko umusaza sinzi umuntu wamuhaye nimero yanjye arampamagara ndangije ndamubwira ngo umwana ngomba kumusengera agakira mu izina rya Yesu kuko Yesu niwe waduhaye imbaraga n'ubutware n'ubushobozi nashidikanya kwizera kwanjye kwahise gukora imirimo umwana namusengeye guhera ku wa mbere ku wa gatatu njya gusenga hari ahantu njya nkunda kuyobora icyumba cy'amasengesho nandika agapapuro ndakajyana ndavuga ngo uwiteka aka gapapuro nkatwayeho ibyifuzo bya Mutoni ndashaka gutaha ari kuvuga nimugoroba ngeze mu rugo umusaza nagiye kumuhamagara dusa nkaho dukubitaniye mu kirere nawe ari kumpamagara arambwira tuzi yuko Mutoni yavuze ndamubwira ngo mumpe tuvugane turavugana yari yavuze ariko ijwi ritari ryaza neza ariko byageze mu gitondo cyo kuwa kane umwana yavuze icyo gihe ni igitangaza Imana yakoze yego Mutoni yari yarabaye ikiragi Imana iramukiza birakunda kuri Yesu birakunda ni byinshi kwizera kurarema kwizera kurarema mu karere ka Nyagatare naho nasengeyeyo yego hari umumama navuga ko ni umudamu
yarashatse amaze gushaka arasara amaze gusara asara kandi atwite arabyara amaze kubyara umwana rerwa na nyirakuru ndamata ibyo ni bimenyetso ngewe ubwanjye nihagarariyeho ndagenda mu mugoroba umwe bajya kumureba iyo yari yagiye nyine yirutse nk'abasazi uko bagenda ariko nabwo umugoroba Imana yakoze igitangaza ntaha umurwayi yabaye muzima wari umusazi yabaye muzima mu gitondo iryo joro saa munani yaravuze twagiye ndavuga ngo tujye kuryama kuko ibisazi byari byashize baravuga bati nimureke musasire uyu nguyu mu musasire mu cyumba kimwe na pasta noneho ndangije turaryama bati twebwe yaradukubise yaratumaze ariko wowe imbaraga zikurimo ntago zatuma gukoraho nka saa munani na mirongo ine arambwira ati ndashaka kujya kureba umwana ndamutwara ajya mu cyumba aho umwana yari arajya kumureba aramuterura amushyira no ku ibere aroma arambwira ati dusubira kuryama saa cyenda turongera tubyuka dusenga Imana ubwo urumva uko yari yarasaze agenda nta nubwo yaryaga ibyo kurya byo mu rugo yaryaga iby'abasazi ariko nshima Imana igitondo mu gitondo saa sita nari namaze gukaraba nongeye nagarutse iyo ni imirimo y'Imana kuse ni byinshi tuzafata umwanya tuganire yego tuganire byose bituruka ku kwizera byose bituruka mu kwizera udafite kwizera byose babipfuye ukwizera kuba kuri ukwizera kuri muri nge n'ukwizera kuri muri wa wundi niko gukora imirimo n'ibitangaza yego reka nimero ya telefone rero mama kugira ngo n'umuntu wenda udukurikiye ushaka ko musenga ushaka kumufatanya ushaka kumukorana munganira cyangwa se yanagutumira ukajya kuvuga ubutumwa iyo yose none se sibyo nibyo najyaga ngenda ntari najya habona none uri muritse none najya habona murakoze cyane zeru karindwi icyenda mirongo inani yego icumi icyenda gatandatu rimwe yego indi nayo ni zeru karindwi umunani tandatu n'icyenda irindwi kane zeru zeru gatanu Imana iguhe umugisha cyane yego kugenda izo nimero zanjye za telefone umuntu udukurikiye yenda ushaka ko hari ikindi kintu runaka yenda yakubaza yazaguhamagara mukaganira birenze ibi ngibi cyangwa se n'izindi gahunda zose gusa sinzi niba yenda hari ikindi kintu avuga kugira ngo yenda usabire umugisha abantu badukurikiye maze ibintu byose bigende neza cyane murakoze cyane amen nk'uko bivuze koko umuntu wenda wakumva yishimiye iri jambo cyangwa se ubuhamya yazaca mu gikara akamamagara nta kibazo tukaganira bisanzwe reka dusenge Imana tuyishimire ibyo ukoze Mana nsiza Mana igira neza uri Imana yo kubahwa nyiri ubutware ndetse n'ubushobozi ngushimiye iri jambo ryawe utambukijemo Kristo wabanye natwe watugiriye neza watubereye inkomezi icyubahiro n'ikibi cyawe yewe Yesu Kristo ndakwinginze reka ubwoko bwawe bwongere burushe kugaruka imbere yawe nsengeye igihugu cy'u Rwanda abayobozi bose mwami Imana nyiringabo ndakwinginze ubabere maso ubabere inkomezi kiganza cyawe cyiza mwami ndakwinginze reka uyu mugoroba turi aha hantu buri murwayi wese kiganza cy'Imana kigende kimugereho gukora kwawe kumubonekeho mwami Yesu ndabizi ko uri rubasha umunyembaraga nta kijya kikunanira ngaho rero jyewe ndatuje nk'umwana w'umuntu ariko wowe papa ugira neza bugacya bukera nkweretse na pasi wankoresheje ibiganiro umugirire neza kandi ukomeze kumwagurira imbago ni mu izina ryawe rya Kristo Shalom shalom. Imana ibahe umugisha kandi barinde. Turabakunda rero mukomeze kugubwa neza no kudukurikira. Yego murakoze. Kandi mama nizeye ko n'ikindi gihe tuzabasha kubana. Oya turi kumwe nta kibazo. Turi kumwe kandi tuzanahorana nkuko Kristo rero yakunze itorero mu bariko namwe mukundana. Amen. Kandi namwe mwitangira umurimo we byose biragira neza. Amen. Turabakunda rero nakagaruka mugubwe neza. Imanuro TV. Ishakiro ry'amakuru yizewe.